Ibihe turimo, Umunyamurenge wese kuri iyi si ya Rurema, kuri none, umwana w'Umunyamurenge ufite ubwenge, waba ureba ibihaye bitubaho, nyamara akaza gutera sagopa imbere y'ababyeyi y'ababyeyi bahaye abari. Bakubwira ngo isakora biri. Numvaga njyewe hariya ugiye gukora. Ibitangaza, ariko abana Nibaje kwisobanura izi kibazo, baje kudukangisha. Mama atubwira ngo Ngo ni umwuka. Ngo ni umwuka. Ukibuka tubabaye mu gisiriba cy'abapfureri, bagahita bagenda bakaba bamukoresha muzunga kandi Bakakukubita. Yamara kuzunguruka neza neza, agahirima, akaryama hasi, atakira yeguka. Bamara bakavuga ngo yagiye mahoro, nabo bamuzungurukije umuntu ntakiraho yagira ngo yeguke, akabona isi kirazenguruka, ngo yagiye mahoro. Nyuma y'amasaha 2 umugabo agaruye ubwenge. Bariya batipe nabo igisirimba, umuziki waryoshye. Nawe mu cyumba z'amasengesho nabo bazabishana bakamubwira muzunga. Ariko ibi bintu tuzobisubiremo. Imana, umuntu uri mu mwuka w'Imana azotubwira ibi bintu Imana tubamo. iza yicara ikareba ikareba. Azaza dusobanura ibintu tubamo nimba tutarasubiye inyuma. Aba bantu bari mu ntambwe Niyo mpamvu 9 barimo zo kuja kwerekwa, bakaza berekwa. Ahubwo bageze Ibisatsi bageze ku ya nyuma. Nta kintu kiri imbere y'ibyatsi ahabona, karabona ibyatsi gusa, kandi natwe ko turabibona. Oya, bakerekwa aba diaspora gusa. Arareka kuberekwa ngo aba batera ubwoba bw'iboga bishure. Oya, oya, rwose. Ibi bintu ibi Kora surprise. Surprise ngasuhuza abantu. Yatangiye se? Suhuza abafurika ba hano kwitabaza. Yemwe bagabo, yemwe bagore. Mwe bakozi b'Imana. Yemwe ngimbi, yemwe rubyiruko, yemwe ngube. Uzanye. Yemwe ngidome. Ni boxen. Yemwe boxen. Ntamudomo zitereye n'umudomo utangana. Bafite umwanya wo kutureba. Nta mwanya bafite, ntawe. Bazoza bareba none se. Nibagamere. None batureba bagamere gusa. Hariho boxen na gamere. Oya, ngwidomere nayo ikenewe kuza kureba nka bino bintu. Umudome zame kubwira ngo ibyo Turi bintu kubona. biza bibokesha, ngo biza bibokesha, nta kintu tuzakuramo. Baza bareba Ka dating. Famille, famille turayigira stress za famille, ngo udome se ngo yumve. Aho neza, ngimbi namwe basore, namwe rubyiruko, turabashuje mwese aho muherereye. Namwe babyeyi. Namwe babyeyi. Ese ingimbi ni bande? Ngimbi. N'abatarashakwa abameze gute? Ibitinyuke. Kandi tuzi ibyo ari byo. None niki none? Ingimbi ni jeke, ndumva ukuntu ivugitse. Ingimbi. Ingimbi ni Ibitinyuke. nk'abakobwa batarashaka. Umva. N'aba abahungu batarashaka. Ingimbi ni muri rusange. Ni urubyiruko. Ni urubyiruko. Ese ni Ikinyarwanda? Ni Ikirundi? Ni Ikinyarwanda? Ikinyamurenge. Ay, ay, ay. None ni Abanyamurenge bazavuga gute? Ingimbi nibo bazavuga ngo ni ingimbi. Ingimbi ni n'urubyiruko. Niko ntekereza. Reka tuzakire gutya. Mwese turabashuje, muze mubane natwe, mwegere, muze muri rino kanisa, muri rino shirika ryacu, mwirubure abantu batarirubura. Biyandikishe. Dukeneye abashirika benshi muri rino torero. Muze mwiyandikishe, turi kwakira abantu hano, turi kwakira, kandi nusanga amahirwe yawe yagucitse, urasanga imyanya yuzuye, uzakirimo imyanya yo kwakira. Baze urugi rutarafunga. Imagine. Muze mubane natwe, turabashuje, twongeye twagarutse. Muze mutere udutebe mwumve noneho ibitangaza bigiye gukoreka hano hantu. Ibintu tubonye ni agahomamunwa. Twarumiwe. Twumiwe, noneho twatangaye. Avuze se noneho isi yamaze kumera amenyo, abantu ntibamenye ukuntu ibintu byagenze, nimba ari impishi yamaze kuba nyinshi mu bantu. Baribagirwa. Eh? Bama Ntabwo ari bibagirwa. ukwibagirwa, ahubwo bari kuba basezerenge. Kuko barasubira inyuma. Abantu baramagenda Bari muri za Babura ntambwe 9 ubwana. basubira inyuma. Eh? Turudaje. Eh, baranayirenza. Aya. Turudaje kubera wenda. Ibintu tubone hariya hantu ni ibintu. Ego ko Mana ya Israel, ego narumiwe. Muri iyi si hari ibintu turi mu guhura nabyo bigatuma tudakura. Nibishiri nje niko nabonye. Gukura tukabibura, tukakomeza tukagwingira kubera ibintu turi mu kubona. Ibintu twabonye byadutangaje, guys. Ni ukuri turaje tuhapplyingire akantu tumaze kubona hariya. Igitangaza cyabaye, umuntu muzima ese ni ingimbi. Aya, irenze Ese ngimbi. ingimbiga nimba ari urubyiruko gabaraga, hari abagejeje imyaka 40. Nta muri bariya ntawe ugejeje imyaka 40. Nta bagabo babonye ukura bagira ngo bari abagabo bose bari muri mu ngimbi. Umukuru wenda afite nka 35. Aho. Ntaburageza nka 40. Ubwo 30 nabo bakiri ingimbi. Urubyiruko se rutangirira he rukageza he, kuri bangahe? Gusubira inyuma kabisa. Urubyiruko ruhera kuri 35 kumanuka. Ni urubyiruko bariya, kuko nta nta kindi kintu, nta wundi muntu wakora biriya atari urubyiruko. Harimo n'abagabo bakuru ga nababonye mo imbere, ntibasohotse hanze ariko bari bari Aho bari bo nyine bakoze nyine ibyo bakagombye gukora. Urubyiruko nibwo Hari rwasaze. Hari ibintu twabonye noneho, ubukwe bwabaye bw'uyu munsi, ubukwe bwa mugenzi Nimba ari wacu. ukurya cyane bagahaga, bakareba ibyo Tumuvuga barimo. mu izina, ariko namwe mwamuzi. Ubukwe bwabaye, sinzi aho bwabereye, nimba ari hehe mu Rwanda Nimba ari cyangwa mu kihe Bugande. gihugu? Ntituzi aho ari, ariko tuzi ko bari abantu ari abana. Tubwire gutya. Turabazi. Tugire gutya tubona abagabo ko barakina bambuce hanze, kirisese hanze, abagabo bazima bari mu ikanisa. Kirisese kirizo. Kirisese ko barashona, barera kwihishana ku bipango z'abandi. Bakazaja kwihishana, bamwe bakurira bakazasimbuka. Kwa kundi twakadukina. Turaseka ariko. Hajya niki twakadukina? Ibintu Tuba tuja bitangaje. kwihishana. Eh? Niki twakadutwihisha? Eh? Niki twakadukina? Ese tuba Ni kirisese. Kirisese. Ni njenjenje twakoraga, noneho bageraho baba bagifunga. Ukaja kwihisha. Ukipfuka, abandi Ukipfuka. bakakwihisha bose. Noneho bariya Baba barajenjeje mu ikanisa. None Abantu b'abagabo ni gute baje gukinira shenjenje mu ikanisa? Ukundi Ni ukuri. basigaye turimo. Turabashiriraho video yabo ngo mubanze mwumirwe. Mw'abagabo mufite ikihe kibazo cyo kuja gukinira njenjenje Murebe mu ikanisa? ibitangaza twahuye nabyo Eh? muri iyi si. Jewe Ni mfite ikibazo. amahanga. Ko numva mwebwe namwe ibintu bakoze. Ko turaseka gusa. Bakoze comedy, none numva namwe Mu ikanisa. ko ndumva namwe mwabuje ko kubashigikira. Oya, ko biradusetsa. Iriya ahubwo Biradutangaza. ntabwo ari comedy. Ah, Comedy iba ifite ibintu yigisha. Ni wambuke. Ariko iyo- y'abana. Ni ya wa mchezo wo kuja kwihishanira, niko nabibonye. Eh? Wambuce ya indi twaba tubwira bonane yabaye. Twasigaye bakina. Igitekerezo cyanjye jewe mfite bukeya, kandi sinkunze kuja kuri social media, ariko byabaye ngombwa ko ntera intambwe, ndaza nawe ndavuga ngo reka nze ntange igitekerezo cyanjye ku byo nabonye hariya. Kanyombya niwe uza uvuga ngo ni umwijuto. N'umwijuto pe ese Birababaje. Ko barijuta hehe? Hari Bafite aho ibidashimishije. kwijutira kuriya. Guheza n'ubuyanza. Bitewe n'izina ryabo. Si byo nyine, si byo navuze kuva kare. Hari igihe umuntu azoza yiyita izina, uza wiyita izina, wamara rya zina imirimo yaryo ukabona atariyo. Ukayica. Ukayica, ukiyita izina, mbese ukuvuga ngo uri umupasiteri cyangwa se uri umuvugabutumwa, uri umuyumbe, ni abayumbe. Tandukanye. Iriya groupe twabonye hariya. Utariwe. Iriya groupe twabonye si iy'abahungu bamwe b'iwacu bageza bagenda bakinguza bagasakuza Ba ku Seraza. bitaro ba Seraza. Ntabwo Ni groupe y'abayumbe, kandi abayumbe tuzi ko ari abantu biyubasha, ariko ibintu bakoze Bakora ibintu by'abanyabwenge. Ni ibintu- Kuko Imana izikoresha abanyabwenge. Biriya bintu babikoreshejwe n'amaraso n'umubiri, ntabwo kurimo, kuko bazavuga ngo bakoreshejwe N'umubiri n'umwuka. n'amaraso ntizogutuma kuja Ziriya ni gukina soda mu bantu. n'amasosi N'isukari. y'inyama. Isukari ya N'isukari. soda. N'amasosi banyweye y'inyama. Kandi kuriya siko baza bishimira umugeni. Ikindi kigeretseho bibabaje ni ibihe turimo. Umunyamurenge wese kuri iyi si ya Rurema, kuri none, umwana w'umunyamurenge ufite ubwenge, waba ureba ibihaye bitubaho, nyamara akaza gutera sagopa imbere y'ababyeyi y'ababyeyi bahaye abarera Urusengero. abana y'abafite abavandimwe babo baha baraswa amadrone n'amadrone buri munsi, turi mu biriyo. Oya, usibye nabo n'andi mahanga yose aha tureba ibihaye turi mu kwirirwa dutaka turira ngo badutabare. Nyamara bamahura na sagopa y'umunyamurenge bahure na wanezerewe sagopa kuriya hanze ku musozi. Umuntu waba wurira Azamusura igipangu z'abandi, igipangu utazi umwuka nyiracyo. numara wumva umwuka ukubwira ngo urira igipangu cy'abandi. Ni ibintu bitangaje Birababaje. cyane. Situation turimo Birababaje. irababaje. Nta mwuka. Situation Ko hari abantu batakagombye no kuja mu muhanda ngo Umwuka wo- iratandukanye umwuka wo- Nta mwuka bari bafite, keretse ari ujya wo mu karoki, w'ubusazi, wo mu karoki kamwe twageza dupompa tuba dupiga, mwahaze. Ukagapompa, cyangwa ujya wo mu bipirizo abagore bari mu kumanika baba bakora za bridal shower. Ariko umwuka w'Imana uvuye mu ijuru, nta mwuka Umwuka w'Imana ndi wo gukoresha Turatubeshya. biriya bintu ngo Aya buriya ni uw'amasosi. Kuriya bayabonye kuriya cyangwa n'inzara. Aya. Kandi ikindi Isosi yabaye nyinshi. Ikindi, ese abagabo ko twaherutse umuntu wageze ukungura nyine ukiri umujene uri aho ngaho nyine ugakungura ukigira gutya, ariko wamara warara washatse ukavuga ati: "Mfite data bukwe n'amabukwe." Bibaza kubona umukobwa Mabukwe akabona ntapange ndakubita za sagopa mu muhanda, ngo ni igisirimba. Yurira igipangu nk'umwana ngo ni igisirimba. Wakubaganya hari abana b'iwacu bakazakubagana bakaja kurira amaso Undi nawe akamaja munsi akaza kumufata amaguru. Abagabo bazima batekereje mu Bafite abagore n'abana. Hari ibintu Oya, turi mu gukora tukagira ngo, ariko none ntibazamenye ko bari imbere ya kamera. Isi yarahindutse. Kubera ko batabimenye ntibaza bahera bazabibona. None umuntu uri uzi ko ari kamera, usibye n'umupagani utari umukristo, biriya bintu byikora imbere y'abana. Abana wavuze ahubwo ngo mbere y'isi yose. N'abana isi yose tuwo kwicara ngo yazimureba. Umugabo muzima utekereza Kandi ikindi ngo yama atangira gukina sagopa Gusa cyangwa umwana namubona asoma igipangu, ibibazo ushobora uzi ikintu umuzungu kidakikubabaza? Imbere y'abana yewe. Uzi ikintu Umwana gitangaje? ibibazo ubwira ko Tusiga tuzuri. Numvaga njyewe hariya ugiye gukora ibitangaza tuzuri. Ariko abana Nibaje kwisobanura benshi bari izi kibazo kubona. baje kudukangisha. Mama atubwira Ngo ni umwuka. Ngo ni umwuka. Ukibuka tubabaye mu gisirimba cy'abapfurero, bagahita bagenda bakaba bamukoresha muzunga Bakakubwira. yamara kuzunguruka neza neza agahirima akaryama hasi atakira yeguka, bamara bakavuga ngo yagiye mahundu, nabo bamuzungurukije umuntu ntakiyaho Abana b'abafurero yagira ngo yeguke, Uburebure akabona isi kirazenguruka ngo yagiye mahundu. Nyuma y'amasaha 2 umugabo agarura ubwenge. Bariya batipe nabo Ntabwo ari igisirimba abafurero. umuziki waryoshye. Nawe mu cyumba z'amasengesho nabo bazabijana bakamubwira muzunga. Ariko ibi bintu tuzobisubiremo. Barabizenguruka. Imana, umuntu uri mu mwuka w'Imana azotubwira ibi bintu turi Imana tubamo. iza yicara ikareba ikareba. Azaza dusobanura ibintu tubamo nimba tutarasubiye inyuma. Aba bantu bari mu ntambwe Niyo mpamvu icyenda barimo zo kuja kwerekwa, bakaza berekwa. Ahubwo bageze Ibisatsi bageze ku ya nyuma. Nta kintu kiri imbere y'ibyatsi ahabona, karabona ibyatsi gusa, kandi natwe ko turabibona. Oya, bakerekwa aba diaspora gusa. Arareka kuberekwa ngo babatera ubwoba bwiboga bishure. Aya rwose. Ibi bintu Birakabije, ku bantu birababaje. bameze gutya tumeze. Birababaje kubona gerageza Hari no umugore kwishima. nyine yashatse umukobwa utari nyine umuhungu w'umuyumba, yashatse umukobwa utari umuyumbi, yarangiza bakajana mu bitaramo, arangije umugore akamubwira ngo: "Kuriya ni gute waba wigira, urantera isoni." Naje None uku abagore babo gute ntitubababwira ngo: "Uku ni gute mwamwigira?" Hari ababashigikiye nawe ahita Ushobora abona igipangu wakina sogopa mu sagopa mu bukwe none imbere ya ba sobukwe na ba nyokuru. Ikinimba noneho ushagiye mu Imbere ikanisa y'isi yose. Cya kinimba twabyiniraga abakobwa ba bo mu mutsi wabo. Ikigamba. Ikigamba. Ikigamba ya mugere kibuke. Cyagiye mu ikanisa. Nayo na nyiracyo ko bakera bageza banakibyina bakicarira twebwe mbese twakiriye umugeni tukamubyinira, ariko noneho ubu nyine ba Kandi nyiracyo gakiriya gico. umugeni we niwe urimo kwibyinira wenyine. Igisirimu. Kiriya nta kibazo, uko wakibyinaga kose ntabwo byabaga ari mu ikanisa. None Kiriya nta ikibyimba kibazo. cyagiye mu ikanisa. Ariko itegeko ry'ikigamba, kurumva umugeni we wageze turabona ukuntu mwicaye aho ari nk'umugabo n'umugore, mukaba mwicara gutya, tukabazenguruka, bakabyina bugaca mu gitondo, kurumva? Ariko ubu nyine umugeni niwe urimo kwibyinira wenyine. None Eh? Ah, Urimo kwibyinira wenyine. Ariko ikibazo, umugabo niyo yabyinye se, nawe aba ari umunsi mukuru wiwe. Ikigamba, njyewe iwacu ntibyabaye byinshi cyane, naje byaradutse kera. CEPAC yaratangiye gushiraho amategeko y'izitenga abantu, ariko abandi aho nagiye mbibona Naje nakibonye. muri za mitonde gakeya cyane gashoboka, ariko mu yindi mihanda twari duturanye iwacu y'abamitonde, bo bari babyemerewe kukibyina. None se kiriya naco ni ikigamba? None babonye ari iki mu ikanisa? None se ikigamba bageza bazana sente? Si ingoma se? Jewe hari umuwanko muri Si famille ingoma yacu. bagakoresha? Eh? Si ingoma. Bageza bakoresha ingoma n'amapendo, bakabyina aho Cyangwa ngaho. nuko sente zari zitaraza. Hari ikigamba nabonye cy'umuwanko muri famille yacu, barabaturika, urumva bari babyemerewe, barakibyinnye, baraza bicara aho ngaho, anko nyine n'umugeni aho ngaho hafi aho nyine baricara ku dutebe tuzundu bari babaterekeye. Zari zemewe. Abandi barabazenguruka, barabyina. Barabyemera, ariko Eh, baza babyina, ariko nyine umugeni wa ruguru, murabizi, umugeni wa ruguru ntiyageze yishakanye. Ariko rero ubu nyine wahangaha abayumbi nyine batega sagopa nabo akaba ari kuri sagopa. Akabakubisa sagopa. Ibipasu ngibyo hariya. None se None nabonye niba bambaye- kuba bari kwigira kuriya atari bo bakoze ibyo birori, none wowe nyirabyo wowe kwicara Oya, uri ariko ga nanone Wewe nyine ikintu kiri hariya ni ukuvuga ngo cyane cyane hariho discipline niyo yagiye hasi. Tayo. Icya kabiri Kwiyubaha nk'umuntu ni mu ukwiyubaha rwego. nyine, ukamenya ngo ndi umugabo, ndubatse, mfite abana ko barakura, bazareba ibyo ndimo. Ndi umukristo. Icya kabiri, icya gatatu kinakenewe cyane, urareba situation abantu barimo ubu nyine. Ese kuri uyu munota umuntu w'umunyamurenge ni ukwikora biriya n'ibibazo dufite? Dufite, usibye natwe ubwacu, reka kwireba ngo twebwe turababaye, abantu turi mu bibazo. Reba noneho n'abantu badukikije baba batureba ati siko aba bantu bazi situation barimo. Reba nawe. Ni gute aba bantu bafite ubwenge, aba bantu ni bazima, situation turimo abandi bantu bose baduhaga. Kandi bariya bayumbe, bariya bitwa ngo bayumbe, bafite imbuga zabo z'abayumbe zirimo bamwe bagenzi babo bahagurutse baje gutabara. Niyenda banabaha n'amakuru, turabafite, turanabazi, bariyo batabaye b'abayumbe. Kandi Baza ko Abana biraca barimo gutabara se basi ni ko nabo biraca ku bagomba isi gukora biriya isi bintu yose bari gukora. Isi yose kirabibona. Nkonki unagerageza no kuvuga ati basi. Basi wifatanye n'abandi Nimugoroba n'ubwo ko utagiye. turataka ngo amabomba ngo yarashe Basi abana ukifatanya mu n'abandi mashuri. n'ubwo utanagiye. Mu gitondo ngo Ukabereka ko muri kumwe. ko turatesha abantu babyinnye igisirimba mu muhanda, babushije imodoka kugenda. Ni bande? Ni Abanyamurenge banezerewe, abandi baraswa. Yanga. Saba nyine tubabonye ko bariko biruka mu mihanda basaze. Aya, rwose. Uko kwishongera Hariho babiprofitiyemo, babigiriramo, biyita abasitari, bitwa ngo ni abasitari. Igihe turi Ntabwo ari bijanye n'igihe tugezemo. Iki gihe Ko ni icyo kwambara kwishongereza. ibigunira. Tukiyambaza Imana, ntabwo ari igihe cyo tugapfukama, kwishongereza. tugasenga Imana. Tutwirukanka Iki si mu igihe cyo mihanda kwinezeza. ku bipangu by'abandi ngo kurabyina za bari gucugusa Uko ibitugu ari n'impuzu. amacumu nabonye hejuru yumwishinga ngo Cyangwa bimuhurutse akikubita hasi. Agasigamo ukuboko cyangwa agasigamo ijosi. Cyangwa kiriya gipangu yari imbwa ikamugurukira hariya. Yavuga ngo Imbwa rero y'abakire. Umugabo muzima utekereje. Oya, kandi hariya kuri aho wombesha ngo hari ahantu hari umwuka. Nta n'ukubagana. Umwuka uzamuka ugira ikizezi kizezenge zezenge ukamuzeze. Hariho twumvise Ukamubyina nk'umuntu Oya, utakibamo. Hariho twumvise baza batanga ubuhamya, bakavuga ngo bacaga no mu Abantu bamaze madirishya. kuba bazizenge zararangiye. Ariko abanza agashaka n'aho afata, akavuga atanga: "Ah, intoki zanyereye, reka nshire hariya." Arafata, ariko oya rwose. Ibintu Abantu nibazaza babakosora, bamara baze bazama bameze bazana amahembe. Amashereka. Bazana amashiriya. Biteye isesemi, biteye isesemi biriya. Nta Ngo amasheri yabo Hari ico. ngo tutuse umwuka w'Imana. Ico. Nta mwuka twabonye. Bazoza- Uri hehe? Uri hehe umwuka Uzi wawe? Ko ikibazo turakubwira abantu ibi barimo, nta n'ubatutse. Ko turavuga Nibo Nibo ibibazo. bariya nibo bazaza batuma abantu babakoraho amasije. Nabonye bigera kubikora kandi abantu baravuga cyane ngo se aba bantu bama baza kwisobanura. Cyagihe bari kubasimbana. Noneho niyo uje no kwisobanura Umwe mu akaza makosa, yicara, undi ufata nk'umunyamakosa. akamusimbukira. Warabibonye? Umwe akaza yicara, undi agasimbuka, undi nawe akaza Akabatembagara agasimbuka yewe. uwundi. Ku maheneka. Uyu ni wa mwuka. Kandi Ibintu ni kanisa nawe aho mfite ngaho. imyaka 5. Se bariya Ubundi biriya abayobozi ahubwo biriya. nta kintu bazabivugaho. Ese yemwe, abayobozi nabo hari igihe tubarenganya. None umuntu w'umuyobozi yoyobora umuntu utaraba amacuwa, akayobora amacuwa, akagenda amwereka aba ni abantu bo None se umuntu yoshinga Abantu amategeko mu b'iki gihe, rusengero dore hano. uyoboye, ntumugire inama, ugaceceka Iyo gusa? nama uriya mugabo uhamubwira ntayafite. Bwaca azoshinga ayandi mampenika. Azoshinga amaheneka paka bamubwire ngo Ninde urenze Oya. inama? Ubusa ni mabi. Nta muntu Ntimukine, utagirwa oya, oya. inama. Amaheneka. Ntimukine n'aba bantu. Wa mufurere waririmbye aravuga ngo abantu b'umugoroba, abayumbe b'umugoroba nabo baraketse. Baraketse pe. Kandi mu byo tuzobakeka tuzi ko hari iyo aje kuba, tuvuge ko wari uhagarikiye hariya. Iyo afunga nkase. Iyo aje kuvuga ngo bazimye wa Musinye muziki, senta abantu ubwenge hariya bwawe. wari kumva ibitutsi bari kumuha. None se Bari bose kumuha bamwe- mugani w'abasore b'iki gihe ngo bari kumuha nyina, ndakurahiye. Oya, kama bwata abantu ubwenge bwavuye ku murongo muzima. Oya rwose. Tubagarure mu Kandi murongo. bajimije nta biba birangiye. Senti na muri izi turabishongereye. Ariko afite abapasiteri bagenzi babo, namba ni moja. Abapasiteri basigaye babatinya. Ni bagenzi nabo, ni abapasiteri Babatinya b'abagenzi. ngo bagire ngo Bari mu kubatuka mu nama. Ariko nk'abapasiteri Ariko umupasiteri utaroze, udaketse, watumwe n'Imana, None ni se- gute wotinya abantu uyoboye ngo baragutuka ngo uri umurozi kandi utari we? None se wowe Imana yagutoranyije, iragushigikira, none ikagufasha mu murimo wahamagawe, ukawukora neza. Ariko se nimba uha utinya ngo ntabwo wahamagawe? None ko ndakubaza, Wahamagawe nawe bagututse ubwawe. ngo uri umurozi se, Utari. uzokuraza ijoro utari? Tuzi ko abapasiteri bamwe inshingano basa n'abazi bamwe. Wahamugwa n'ikintu bagututse utari cyo? Reka reka. Ngo yatutse ngo abayumbe ngo yababwiye abayumbe ngo yababwiye. Ni ukuvuga ngo biriya bereye abantu bagende bikosore. Icyo nicyo ntekereza, bikosore, bifatanye, bagerageze no kwifatanya n'abandi. Bamenye ibihe turi. Nimba mu bitekerezo byiwe baba badafite kuvuga ngo arebe situation abantu barimo, mbese agerageze no kureba basi n'ibihari bica no ku mbuga. Nimba abantu bose twese ntitwatabaye, kandi ntabwo tuba tubwira ngo atabare, kandi nanamasha akanagenda azaba agize neza, ariko agerageze Yumva amakuru ahari. Yumve na situation abantu barimo, agerageze no Arayizi, kwifatanya nayo. arayizi. Urumva? Twese turi bamwe. Udafite mubyara wiwe afite murumuna wiwe, afite se wabo. Twese turavuga. Kurya utoje hajya mu rusengero. Ntawe amakuru. Urabona kurya utoje hajya mu rusengero usanga bari mu kiriyo, Ngo utangire. Numara wamuhije wakubita igitwenge. Wamukubita za se. Biriya ntaho bitandukaniye. Za kirebitire ngo Biriya bari barimo, None biriya bari barimo. kiki cyumweru sejo bacishijeho bari abana Bari ku bari mu ishuri. ishuri. Yeah. Sejo Yeah. ubukwe ntibwabaye none. Bitaniye no kuza ugasanga umuntu Aho, yapfushije oya, ukamusanga. Oya, uretse ejo ziriya iriya hariho Imana yakize ukuboko, Imana dushima Imana ko yarinze ba bana. Aho, guhera reba guhera kuwa gatatu, kuwa kane, ibyo bitero twari dufite hariya iwacu. Ico ga nico Uzi kiki ibintu cyari turimo. hafi, nico kiri hafi ga. Biriya byose ko turabona ari kure none Bino ko turavuga byabaye ko bino ejo. byabaye ejo, tukiri mu ibisebe bibisi bibisi biba bitonyanga amaraso, ukwamaje kubitamo imbaraga zo Sako. kuja kwikorera imbunda ukazishira ku gipangu kiriho Basi imisumari. mbona Wa agaragaza ko mushona wifatanyije ukurira. n'abandi. Ukabona ukama wurira igipangu, nta kintu waje gukura ku gipangu, igipangu c'abandi ntaco kigutwaye. Ayaye, birakabije, birakabije, birateye n'isoni. Ariko jewe nibaza baza batekereza ko ari kuri YouTube. Iyi YouTube umwana we bari mu gukubita gutya abana bacu ari mu Ah, kugira none se umwaka nyine. umwe azi televiziyo, Ah. none akazavuga ngo mushirireho papa yurira igipangu. Ngo nanjye njurire. Ejo. Azaza kubaza ngo Papa, nanjye tujye Oya, kumva. ejo batangira Tuzababaza amaswali. kubashyira kuri lisite y'abazalendo bitewe n'ibyo baba batwereka, situation turimo. Ibo situation turimo, hari abaha babyishimira. N'abazarendo gakuriya ntibo bashiramo. Abazarendo hari haba bapfa, nabo baba bapfa nk'uko tuba dupfa, baba bagwana. Numara abazarendo, ninde muzarendo waje kugira uri wanezerewe? Tuzotuma umuntu araba. Ngo baje None se- mu murongo umwe. Nta None se muzarendo iriya wabona ahubwo akora biriya bari gukora. Kuki utokeka umuntu nka bene uriya muntu umeze kuriya, utekereza, ureba? Uriya ntaho ari. Eh? Ni ba bandi. Ni nk'umwana ukiri ku yanze ibere. kumira. Birakabije, Ntobabizi. birakabije. Bariya ntashushe, ntakonje, ntaho ari. Biteye isoni. N'ifi. Bateye isoni. Ni ukuri. N'ifi y'umwana. N'ifi Niyo. y'umwana, kuko nta muntu urimo. Umuntu uzi ufite ubwenge na situation turimo, umuziki wa synthé si wo wokura kuri level yo Yo guta kuvuga ngo ate ubwenge. Contrôle nibagirwe ibibazo ubwoko burimo, Ariko iyi synthé iba ngo uje gukubita sagopa mu bantu 1000 bateranye bari muri buriya bukwe. Wamuta Buriya contrôle, mugeni, buriya bukwe wamawara, turabwishimiye. wabaye Buriya muhungu zeze. yagize neza, yubatse. Azabagira gutya. Kurumva yubatse, ariko mu kubaka muri discipline nabyo biriho. Natwe tutabyinnye mu mako yacu, batabyinnye mu mako yacu ngo bikore biriya, bakubite za sagopa, ingo zirahari, zirubatswe kandi twarabyaye. Buriya N'abandi ni barakomeje. ukwishima se. Hari n'abandi babukoreye rimwe n'uriya batabukubisemo za sagopa, bashyizemo discipline kandi bwabaye. Ariko icyo bahera. Oya, ba nyiri ubwabo bwite, ingo batasaze nka Bariya bati nibo babayumbe, nibo bonyine gusa bari nibo bazabona ko aribo bishimiye ubukwe bonyine gusa. Ese ni Ba iyihe nyiri mpamvu abo twebwe babikoze. Ni iyihe mpamvu Nibamara ejo twebwe bazaze ngo abantu babakozeho ama episode n'ama episode bariya. Bama baza Si iyi kwisobanura. televiziyo yonyine ibibavugeho. Turi muri weekend rero, ubu nyine mu Aba YouTuber muza ariko bakorera ejo ama niyihinga n'ejo episode. bundi kuwa mbere mutaniyambia, kandi ntihazabura uzaza muri bariya bayumbe ngo aje kwisobanura. Nicyo Bama kibazo baza cyane. Kwisobanura iki? Akaza Baza kwisobanura kwisobanura. amafuti ngo twakoze nk'umuntu muzima, umuntu Ni muzima. ibitangaza biba byabaye. Turi mu bihe bimeze gutya. Cyangwa Warangiza n'abaza bakora ukamugenda. ibintu batari kumenya ibyo barimo, bakaza kwireturuva nyuma, eh? Noneho turashoje ikiganiro cyacu. Ikintu twagiye Bagende tuvugamo ibintu bisubireho. bitandukanye, ariko ikintu nyamukuru ni ikintu abantu bari Bamenye situation turimo. Abantu bamenye situation turimo, abantu bamenye urugero barimo. Ni ukuvuga ngo tumenye situation turimo aho Tumenye numara umenye n'urugero turimo. n'urugero, nubwo bizitwa ngo ni Abana ikirungo, bigira abana b'imyaka 12. Ariko umuziki si wo uzotuma nta contrôle. 12 ntabwo yakora ibyo. Eh? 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 Uyu muziki si wo uzotuma nta contrôle. Cyangwa nabo bazowugaba Eh? uyu muziki. Ntawuzi Umuziki ngo wa ubyine synthé neza, ariko uzotuma areke mbyina. kwigira kuriya. Ukabyina imbere y'abasogokuru. Muzehe perezida wa hariya y'epfo yafunze amakanisa rimwe, ariko hari ayo yagiriye Nyakubahwa. nabi. Yaba yari Hari ayo yagiriye nabi yaba yasize. yari afunze na Abayeye. bene ziriya bariya baba bari kugira Oya, abo badereka aho batanashobokeye bofunga hira baza ubundi aba rya kanisa ritabamo umuziki mwinshi, tubaza barisengeramo, baza baja muri ririya ribamo umuziki mwinshi. Muri Kenya. Uwo bivamo. Barifunga. Uwo bivamo. Muri Kenya Eh? ntabwo Ntiboyamara. Abandi muri ngo Kenya se bazafunga amakanisa? Bayafunga. Abanyakenya, abayumbe, Abanyakenya nibo bazavuga ngo wakimwanga ugali tunamwanga mboga niki. Ni ukuvuga ngo bariya bo nibafunga rino, tuzaja muri ririya. N'ubundi pasiteri wabo baza bashiraho umukaza kubabwira ati tugomba kugendera kuri gahunda, nta bintu tugomba kuvangavanga ibintu. Ugasanga bararifunze, bavuyemo, bagiye mu rindi, tituraricamo. Akamagira ubwoba ngo Kandi aba sibo baje kuza, sibo baza bayacamo. Yewe. Abahembe Ese nibo uko baza nta bayacamo. modoka baza ngo basehemo yaba ibarurunga ibashiragira ibasange banezerewe. Habe n'ayindi zitwara amabuye niyo bashobora. Imodoka Iyo tubasanga bibagira banezerewe gutya, kandi ikiza gifata umunezero wabo, amashanyarazi agiye gutya. Bakama babashamara. Uzaba wumva ngo ninde ufunze synthé, ngo yuka umugize. Mwikande se umwuka ugashira. Jewe hari uwo nzi kandi ni umuyumbu uzwi, uzi uravuga hariya ugasanga abantu barahagaze. Umunsi umwe bakubise gutya, urahira ngo shi. Baza bamwe batukana, ntazi amenya ko ari kuri rutare zamiba ku kabumbu zamiba. Ndamuzi. Inyuma, behind camera, ndaza kumubabwira. Nta bantu, Kandi nta bantu, nari ibi bintu twabigize akamenyero. Igisirimba kirenza ubwenge bwacu, kiraza turakirenza, turakizamura, turakizamura, kiraruha, kiraturuta. Umuziki twese Tunanirwa kugikontorora. ntawe undusha gukunda umuziki. Kiriya ni Nza igisirimba. mutegera. Muri kwitiranya ibintu, kiriya ntabwo ari igisirimba. Ni ngiyo twabaye N'umuziki. kiri mu njyana. Ariko Kiriya ntabwo ari umuziki. Umuziki turawukunda twese kandi uziryoha umuziki Ni ukubura w'igisimba. icyo gukora. Ariko Kuriya se tuzotuma ni nta gahunda ngo Urabyina ukirukanka mu makaritsiye, ukurira ibiti Mu n'amabuye, muhanda urimo ukurira imodoka, ubuze imodoka n'ibipangu gutwara. bifite za sengenge, se ni sengenge niko bazita? Iriya ni sengenge. Uriya ari umuziki. Sinabonye hariho nk'amacumu hejuru. Senyenge iriya niyo bagutumye senyenge. Si senyenge iriya ni Iriya za bindi bazashingaho icumu hejuru. Ni Siko? geti bene zirya. Igize igenda igira amacumu. Bene yindi izirinda abana n'abajura. None uko nguko ririya cumu uri mucumise. Oya, yagize gutya akamasiga mu kuboko cyangwa Iyo vuga ngo yaza kubagana. Eh? Yazongera n'irindi rimwe mu buzima yo kwa macukira. Yewe. Guys, mwisubireho, muri kumena amavuta. Ibi bintu Mwamenya amavuta, igihe mugende igihe mwisubiremo. turimo nicyo gufunga. Kandi nimba ubyina, ubyine neza, ureke kwigira Nidushaka zezenge. dusubire ku ngoma. Ureke kwigira zezenge. Tuve Ubyine muri ibi, neza. tureke kunezerwa nk'abatazi ibihe turimo. Sawa sawa, naho ubutaha. Kunezerwa ntabwo biza bigira kuriya se ni ukunezerwa. Hari igihe Cyangwa baba banyweye ku kayoga gasindisha. Bari mu bukwe bwabo habamo byinshi.